Yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana uyu munsi. Yaravuze ngo umukunzi nyawe ni uriya ukubahisha n'igihe mutari kumwe. Umukunzi nyawe ni uriya ukubahisha n'igihe mutari kumwe. Niba ubonye ikimenyetso cy'uko umuntu mukundana aho ari hose akubahisha n'igihe mutari kumwe, uwo muntu mugumane kubera ko ni uwa nyawe. Hari ibyo nahoze nsoma bigaragaza ko burya gucana inyuma buri gihe bitavuze ko waryamanye n'undi muntu utari umukunzi wawe. Urugero, niba uri umugore, gucana inyuma bishobora kuba mu buryo bwinshi. Burya no kwakira amafaranga cyangwa se impano runaka iturutse ku wundi mugabo, umugabo wawe atabizi, ni ukumuca inyuma. Byonyine no guha undi mugabo igihe cyawe cyangwa se kumwereka ko umwitayeho ni ugucana inyuma. Gutuma undi mugabo yibwira ko afite amahirwe yo kuba yagutereta nabyo ni ugucana inyuma.